Buriya ikintu gitangaje, Cita, uyu Yampano n'uriya yita umugore we witwa Diane, nyuma y'uko habaye ya saga y'amashusho yabo y'urukozasoni yasohoka akajya hanze, uribuka ko nyuma hari andi magambo yavuzwe bo hagati yabo, hari amagambo bateranaga, bacyurirana, baregana, bashinjanya ibyaha biremereye ndetse n'ibintu wumva bigize icyo gihe rero. Ndetse hari andi mashusho yigeze gusohoka ya Yampano, bivuga ko ngo yari hamwe n'undi mukobwa bambaye ubusa. Icyo gihe rero twaje kumutumiza bombi, njyewe ubwanjye na team yanjye, turicara turabaganiriza, ariko icyo yari kigamije ni ukugira ngo tumenye iby'ayo mafoto n'uko gushyamirana. Ubundi abantu bahuje ikibazo, bari bahuje ikibazo nka kiriya ahandi, utekereza ko ahubwo bigiye gutuma begerana bakaba umwe, bagafatana mu mugongo, kuko bose saga yarabarebaga, igisebo bose cyari kibariho, bagombaga rero kwegerana. Twagerageje rero kubaganiriza, dufata n'umwanya munini, dukeka ko mbega bizabafasha bakagira aho bagera, ariko izo nama zabaye amasigaracyicaro. None dore ibivuyemo nk'ibi. Kandi mu byo twamubwiraga n'ibyo bavuganaga n'ibyo bareganaga, ibyo by'amakimbirane, guhohoterana, gukangishanya, kwicana, ibi byose twarababwiye ati: "Nimukomeza ibi, nimutabireka, hashobora kuzavamo ibyaha bimwe bizatuma bamwe bafungwa." Ngira ngo wenda iyo tubivuga mu bugenzacyaha, umuntu amukubwiza ijwi ryoroshye, asa nk'ukugira inama, hari igihe bamwe babifata nk'aho ari ukuganira. Nibyo, aba ari ukuganira, ariko kugira inama. Kandi ibyo tuba tukubwira, tuba tukwereka n'ingingo z'amategeko n'aho bigana, ni uko tuba tubona ko hari aho bigana. Hari benshi twagiriye inama barazirenga, ibyababayeho ni uko byarangiye amategeko bakurikiranye. Ubu hari abafunzwe bagiriwe inama, ariko noneho hari n'abagiriwe inama barazumva, ubu ngubu baratuje, bameze neza.